Yes, igitondo cyiza mwese mukurikiye KGD TV Rwanda. Iyi ni KGD TV Rwanda, ngewe mwumva kuri mikro ni Jean d'Amour. Uyu munsi rero tuje kuganira kuri aba bagabo mubona kuri mikro. Aba bagabo uko mubabona muri batatu, harimo Sam Karenzi, harimo Mutangazaji, hari Rugajuriga ndetse na n'uyu Jangwani. Uyu munsi rero tuje kureba zimwe mu mpamvu football yacu cyangwa se siporo y'iwacu i Rwanda idatera imbere. Ndaza kuzigabanya mu buryo butatu cyangwa se bune. Izo mpamvu enye ndaza kuzigendera ku bijyanye n'itangazamakuru mu Rwanda, uburyo itangazamakuru ryica siporo y'iwacu, aho abanyamakuru baretse kuba abanyamakuru bakaba abakomisiyoneri. Ugasanga umunyamakuru avuga neza ekipe, mu ma ekipe barinjiriwe ku rwego ikipe runaka iba iri hari, ariko bizwi neza ko ari umunyamakuru runaka ngo uvuga neza ikipe. Ugasanga ari umunyamakuru uvuga neza Rayon, hari umunyamakuru uvuga neza APR, hari umunyamakuru uvuga neza Mukura, hari umunyamakuru uvuga neza Kiyovu ndetse n'andi makipe, ataruka ari abavugizi. Turaza kubitandukanya. Hari umunyamakuru, urugero nka Ngabo Robin, yabaye umuvugizi w'ikipe ya Rayon Sport abihemberwa. Hari Wasiri ni umunyamakuru ariko ukorera Rayon Sport, ibyo ntacyo bitwaye. Ariko hari abantu abanyamakuru bihisha mu mutaka w'ama ekipe, ugasanga nibo bakomisiyoneri. Umukinnyi runaka wo mu ekipe runaka, umunyamakuru araza akamutaka kuri radio akavuga uburyo ki uwo mukinnyi ari umukinnyi w'igitangaza, ari umukinnyi ukwiye kugurwa, akerekana uburyo ki ekipe iri kubura uwo mukinnyi, kugira ngo bitange attention kuri perezida wa ekipe, akajya kugura uwo mukinnyi. Akaba ari naho usanga kenshi abakinnyi cyangwa se ama ekipe ahomba bitewe n'aba banyamakuru bishe ruhago, babaye abakomisiyoneri, bataye ubunyamwuga, b'abakomisiyoneri. Inda nini ituma baba ari babantu bashobora kuba banabeshya ibintu bigaragara. Ikindi cya kabiri, hari n'abaperezida b'ama ekipe, abaperezida b'ama ekipe badasobanukiwe football ngo niki. Ibibazo biri muri Rayon Sport uyu munsi biri guterwa nuko nta numwe muri bo uzi ngo football kugira ngo ekipe itere imbere birasaba iki. Hari urwego ruyobowe na Muvunyi, barashaka kuyoborera muri Tadeyo nawe ni umugabo ushobora kuba yafata ibyemeza akavuga ati sinshobora kuyoborerwamo, niba mushaka ekipe muze muyiyobore. Hano RGB yakabaye ibizamo. Ubushize twagiye tuvuga uburyo ki Jean Fidel yagiye yica ekipe, Jean Fidel yagiye ugasanga abantu bari kumuvuma, bari kumutuka, bamubwira, bavuga nabi. Ariko mu gihe football yacu itarazamo abantu ngo bigaragare ko abo bantu bafite urukundo rwa football kurusha uko aba ari urukundo rw'amafaranga, bizatugora. Kuki rero kuri iyi foto nazanyemo Sam Karenzi, nkazanamo Mutangazaje, nkazanamo n'aba bagabo babiri. Mbere na mbere tubanza twifurize aba banyamakuru, yaba Rugajurigani ufunze ndetse na Rikari nubwo atari kuri Parchat, cyangwa se ndetse na n'uyu muvandimwe Erika Jangwan. Ntabwo by'ukuri twakishimiye kubona amagambo ari kugenda avugwa kuri aba bagabo ngo kubera bafunzwe. Bamwe bakabihuza nuko nyine niba bwa bikomisiyoneri bwaje mu banyamakuru, aho umunyamakuru ukorera ikigo nka RBA ashobora kugenda akavuga ati ndagenda kuri ekipe. Icyo si n'ikibazo. Iby'ubutabera reka tubireke inzego ziri kubikurikirana zirabikurikirana. Uyu munsi numvise ikiganiro SKFM cyangwa se Sam Karenzi yavuze uburyo ki Mutangazaje yamuhamagaye nijoro mu masaa 8 saa 7, hanyuma Sam Karenzi akamusubiza ko ngo
bamufunganye na telefone yasinzira. Sam Karenzi abibwira Mutangazaji, amubwira ati sinzira rwose, aho bamfunze bamfunganya telefone. Bivuga ko Mutangazaji yari ari kunekaneka yumva kuko kugira ngo hari ibiganiro byagiye bitambuka ku maradiyo bagenda bakorera abo banyamakuru, bemeza uburyo ki na Sam Karenzi ari mu bazatabwa muri yombi mu rwego rw'uko bagomba gukurikirana amafaranga yanyerejwe muri ekipe ya APR FC. Numvise ikiganiro ndagisesengura, ariko ubwo n'iki kiganiro Mutangazaji yari yatangaje ngiye nabwo nari nagikurikiranye, ariko ntabwo yigeze amentioningamo cyane izina Sam Karenzi, ariko wumvaga ibyo ari kuvuga byanga bikunze hari uwo ari kubwira. Ibi bintu biri kuzana urwango muri football, aho abanyamakuru aho kugira ngo batahirize umugozi umwe, aho kugira ngo bakorere hamwe, usanga hari abanyamakuru bakorera kanaka, ugasanga nka Taifa yaragiye, ariko ugasanga aracyari mu bintu by'amatiko, aracyari mu bintu bijyanye no kuvuga nabi Sam Karenzi. Ugasanga urwego tugezeho abantu basigaye bakunda amatiko kurusha ukuri. Football yacu igezaho umuntu aba afite urwango akarucisha kuri radiyo, akagenda justement kuri radiyo yumvwa n'abantu benshi, akavuga uburyo ki yanga umunyamakuru, akamuvuga nabi, akavuga uburyo ki uwo muntu ari umuntu mubi, akavuga uburyo ki uwo muntu nta bunyamwuga afite, akagaragaza ibibi byose, aho bakabaye bashyigikirana. Kuko ni mwege muri reportinga aya makuru ya siporo, ni mwege muvuga ibibera muri siporo yacu, mwakabaye mutahiriza umugozi umwe by'ukuri, mukavuga ibibazo football yacu ifite, yaba ibibazo by'ubukene, abayobora Ferwafa batabifitiye ubushobozi, ama ekipe yinjirwamo n'abantu b'abakomisiyoneri bagamije inda zabo cyangwa se indonke. Tunasaba ko n'urwego rwa RIB bishobotse rwakwinjira muri ibi bibazo, kuko bimaze gukabya, aho abantu bashobora kugenda bakabiba urwango, tubona bishobora kuzateza n'ikibazo cyo kuba abantu bashobora kwicana. Ibi rero nkaba mbihera kuba mu kiganiro Sam Karenzi yavuze ngo Mutangazaji yamuhamagaye ari kuwa gatanu nijoro saa 7 ngo aramubipa, hanyuma Sam Karenzi aramusubiza amubwira ko rwose ameze neza, aho afungiye na telefone. Ubwo bigaragara ko nyine bari bameze nkaho bishimiye ko umunyamakuru nka Sam Karenzi atabwa muri yombi. Tukibaza se kuba Sam Karenzi yafungwa byakungura iki football yacu, byakungura iki umwuga w'itangazamakuru? Ese kuba Rikari yarafunzwe byunguye iki itangazamakuru? Ese kuba uyu Rugaju Rigani yarafunzwe byunguye iki itangazamakuru? Ugasanga umuntu ari ku rwego rw'uko yifuriza undi inabi, akifuriza mugenzi we kuba yafungwa, ukabona rwose bari so proud kuba umunyamakuru yafungwa. Gufungwa si cyo kibazo, gufungwa si nacyo gisubizo ngiye mbona, ahubwo bakabaye batahiriza umugozi umwe, football yacu ikagira ahantu urwego ruyikuriye, bakazamo dusaba Minisiteri ya Siporo kuba yaza muri ibi bibazo by'abanyamakuru, cyane cyane nko kuba basesengura bakavuga se imvugo ziri gukoreshwa mu banyamakuru ni imvugo zikwiye. Turabizi neza ko football y'u Rwanda ntabwo iri ku rwego rwiza, sibyo? Y'abanyamakuru babaye komisiyoneri mu buryo umukinnyi w'ahantu runaka mu Bufaransa ashobora kuvuga ati ngiye ndashaka kwinjira mu ikipe y'igihugu, ariko ni wowe ugomba kunzana. Kumva rwose ibyo ngibyo rwose hari abanyamakuru birazwe. So rero Mutangazaji amaze iminsi akora operasiyo y'uburyo ki rero abanyamakuru bafunzwe, uko byagenze, uko bagiye mu Misiri, amanyanga yose yaba yaragaragaye muri izi case, ntabwo biguha uburenganzira bwo kuba wavuga mugenzi wawe mu gihe urwego runaka rutarabyemeza bavuga ati barakatiwe. Buryo umuntu yagiye kurikiranwa abakiri umwere. Ibyo byo tubimenye, tukwiye no kumenya amategeko. Dusaba urwego rw'igihugu rw'itangazamakuru RMC kuba rwazahugura n'abanyamakuru bakamenya gutanga inkuru, kumenya ngo ese umuntu mu gihe ari gukurikiranwa aba ari umwere cyangwa se aba yamaze guhamwa n'icyaha. Hanyuma
tuganire no ku yindi ngingo yica football, ingingo y'ubumenyi buke. Usanga abakinnyi bo mu Rwanda kubera ukuntu ama ekipe agenda akabatetesha, ugasanga umukinnyi ari guhembwa miliyoni 25, ahawe miliyoni 30, ahawe miliyoni 40. Ibyo bigatera igihombo. Ngiye kubaha urugero rw'amakipe. Aka kanya bambwira ko Ani Elijah waguzwe na polisi, muribuka amafaranga yaguzwe, wavuga ko aka kanya polisi yungukira he? Ntaho. Tujye mu ikipe ya APRFC, byitwa ngo n'abana b'Abanyarwanda baguze Tuyisenga Arsene avuye muri Rayon Sport, aho yabonaga umwanya nubwo wari muke, aho kuva yagera muri APR ndakeka nta match 5 yigeze abanzamo mu mwaka hamaze cyangwa se mu mezi hamaze. Ugasanga amafaranga, hari abantu b'abakomisiyoneri bakorera mu bayobozi b'ama ekipe, ugasanga umukinnyi runaka araje aravuze ngo ngewe uyu mukinnyi ndabizi neza karakina, impamvu harimo ibintu by'urwango, ntabwo yabonaga umwanya wo gukina. Ibintu nk'ibi byose ugasanga ntabwo biri gutanga umusaruro w'icyakabaye. Ari naho dushimira abanyamakuru nka ba Sam Karenzi, abasiniya bagendaga bakavuga ukuri, ndetse n'abandi banyamakuru ba Ephraim Kayiranga, amaradiyo atandukanye. So ugasanga rero hari abantu bagenda bishimira ko umupira w'amaguru utera imbere. Ibyo rero ni bimwe mu bibazo byica ruhago yacu, byica football. Ugasanga nta kintu na kimwe turi gukora ngo kikunde. Uburyarya, ubugome muri football, ugasanga umuntu aragirira undi ishyari. So n'ibindi byinshi cyane. Dusaba minisiteri ya siporo, dusaba minisitiri wa siporo, dusabwa ko umuntu uzatorerwa kuyobora Ferwafa ari umuntu bikwiye by'ukuri, atari umuntu wazanywe n'ikintu cyo kuzana abayobozi mukabatsindagira ama ekipe, mukabatsindagira minisiteri, mukabatsindagira ahantu runaka. Cyo bintu mu bantu bafitiye ubushobozi mwakabaye mwigaye. So rero tugaye buri muntu wese, itangazamakuru ntabwo ariho hantu umuntu yakabaye aca avuga ngo agiye kwangisha rubanda undi muntu. Kuba wavugwa mugenzi wawe, umunyamakuru mugenzi wawe, kandi baca umugani mu Kinyarwanda ngo umugabo mbwa aseka imbohe. Kuba uyu munsi hari abanyamakuru bafunze, kuba hari umuntu ufunzwe azira kuba yaragiye muri komisiyo y'ama ekipe, ntabwo byakabaye, ahubwo bahanwe cyane. Umuntu uzi neza ko yabigiyemo ahanwe. Mukomeze mukurikire KGD TV Rwanda, ibindi biganiro bizaza.